ngaha ni mu karere ka Ruhango ni mu murenge wa Mwendo humvikanye inkuru itari nziza iyi nkuru yumvikaniye mu mudugudu wa Murambi mu kagari ka Mutara aho umubyeyi cyekwa ko ngo yiciye umwana yamara kumwica bikarangira namwihambiye uyu mugore cyekwa gukora iki cyaha yitwa Uwera Jacqueline minsi yashize nibwo abaturage bamubonaga twite inda yenda kuvuka bingo byaje gutuma ngajya mu bitaro bya Gitwe maze ngaza kubyara uyu mubyeyi ngo yaje kubyara neza ndetse ngo nabaganga baza kumusezerera ariko ngakigera mu rugo abaturanyi be ngo ntibigeze babona uruhinja ndetse nawe ngo yahoraga yikingiranye ariko ngo ntasohoke ngo byateye amakenga bamwe mu baturage maze ngo bajya gusura uyu mubyeyi wari wibarutse ariko ngo bakihagera baza kubura uruhinja cyekwa ko ngo uruhinja rwaje kwicwa maze ngo uyu mubyeyi afatanyije na nyina umubyara ngo baza kwicukurira imva aka kaziranenge ngo baza kukihambira mu rutoki nta muntu n'umwe bigeze bamenyesha byibuze ngo abatabare iyi nkuru yaciye igikuba muri aka gace nkuko bamwe mu babyeyi baganiraga na BTN TV bababajwe cyane n'aya mahano yabaye yo kubona umwana w'umukobwa yiyicira umwana ngiye urabona ntitwaberwa umuntu twite noneho no kujya kubyara ngiye uvuga ibingibi yanciyo aho ntuye ahanga irwo rwo mureba hepfo n'urwanyi yego acaho ngiye kubyara nyine ubu nabibona aragenda ndagumya turakurikirana kugeza ubwo ageze igitwe kwa muganga arabyara abyaye duheruka ibyo mbese ijambo ngo yarabyaye byo twararyumvise n'abatanga impundu barazitanga ariko kugaruka ntago twabimenye noneho tukajya tubaza ariko wa muntu yarabyaye ajyaye abantu bakatubwira bati ntitwabiba irengero rye ni nda yari yatwaye umugabo wari wamutwaye nyine bwa mbere yabanje kubyara umwana mukuru w'imfura ntago bari bakibana ariko umwana babyaranye ari kwa sekuru nabo bana bandi yari afite babiri nabo bari kwa sekuru hano umubyara muri ubyumve kuba yatumye ababyeyi twabyaye amashereka asubira umugongo ababyeyi twagiye kubise ibise byongera bitubahaga nukuri ko Imana yaduhemukiye mu mushakisho mubaza impamvu yaba arabimuteye niba ari igikomere atewe n'ababyeyi cyangwa se ari igikomere atewe n'abaturage cyatumye ibyo ngibyo bibaho ni amahano yakojeje cyane njye ni musaza njye ndi musaza ubwo nawe njye bampamagaye nimugoroba mvuye ahantu nakoraga hakurya iriya mushobati babimbwira ngo yica umwana mbura ukuntu nza kuko bwari bwije ubwo nahageze mu gitondo nka saa mbiri bahita banyereka nyine ahantu bamushyize bashyizeho udutumba ubwo nibwo nyine mu kanya ribu ije kumukuramo kuko duhita tubona ko ari umwana wari ugejeje igihe cyo gukura akosheje impamvu yakosheje ni uko bakoze amakosa yo gufata umuntu bakamuhamba ari babiri aya mahano ngo akimara kumenyekana abaturage ngo bihutiye kubibwira inzego z'ubuyobozi ariko ngo inzego z'umutekano zikihagera zisanga uyu mukobwa ngo yamaze gutoroka nyina umubyara witwa Mukarwemarika Consolata we ngo yaje kwemerera inzego z'umutekano yuko ngo uyu mwana bacukuye imva ngo maze bakamwihambira inzego z'ubuyobozi zimubajije impamvu bamushyinguye kandi batigeze bamenyesha abaturanyi ngo batabare uyu mukecuru avuga ko ngo bumvaga ko ngo ari ibintu bisanzwe bitari ngombwa kuza guhuruza abaturanyi ngo baze gutabara ariko ahagereye iwabo uruhinja ntirugaragare ntitubona uruhinja niyo mpamvu guhereje mu gitondo tukimenye ayo makuru yuko yabyaye akava ku bitaro byahitwa asezerewe neza kandi uruhinja rutarimo kuboneka twabyukiyeyo nka komite y'umudugudu tumaze kubabyukira Uwera Jacqueline wari wakekwaga ko yari yabyaye umwana akaba atarimo kugaragara twaravuganye tubwira ko yabyaye umwana utagejeje igihe ngo w'amezi atandatu ugahinda kenshi ise ubyara uyu mukobwa avuga ko yababajwe cyane n'ibyo umukobwa we yakoze ndetse n'umugore we kuba bafatanyije iki cyaha cyo kwica uyu muziranenge izanaho ngo baje kumushyingura kandi batigeze bamumenyesha avuga ko ngo uyu mukobwa amaze kubyara imbyaro zigera kuri enye abyarira mu rugo rwe se nabariraga uwo mukobwa yantanye umwana w'umukobwa w'uruhinja mu gisubiza mu mashuri ndamurera arakura do wiga mu mwaka wa gatanu agahungu kiga mu mwaka wa gatatu kandi kiga muri mpamvu batambwiye nuko nari kuvuga ntigiye umuntu apfuye buryo ki ko nareze abandi bana yabyaye uyu nari kumunanirwa
Mu byifuzo bya bamwe mu baturage batuye muri aka kagari ka Mutara barifuza ko ngo uyu mukobwa witwa Uwera Jacqueline yakomeza gushakishwa n'inzego z'umutekano maze ngo ubundi yafatwa agakurikiranwa n'amategeko. Bavuga ngo atari ibintu byahuruza abantu. Ese umusaza uri mu inzu we kuki utamubwiye ngo yari kutwita? Turashaka ko bamushakisha natwe turamushakisha turi n'ubu tubirimo turakurura amakuru. Ariko nundi wamubona niba mushaka nuko. Kugeza kuri ubu umunyamakuru BTN TV yagerageje kuvugisha ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango kutubaze byinshi kubyiyi inkuru ku murongo wa telefone nibigeze batwitaba. Mu gihe bazatwitabira twazagaruka kuri iyi inkuru. Si ibintu bisanzwe kumva umubyeyi urubyaye imbyaro zigera kurenye afata umwanzuro wo kwicira akana k'akaziranenge. Mu gihe yaravuye kubyara mu bitaro bya Gitwe yagera mu rugo agafatanya na nyina umubyara maze bagacukura imva bakanagamba batigeze bamenyesha abaturanyi babo byibuze ngo babatabare. Urwego rw'ubugenzacyaha RIB rwaje gukora iperereza maze rusaba yuko uru ruhinja rwari rwashyinguye muri uru rutoki kurwamo maze rukajya guhambwa mu irimbi rusange. Imana yakire mu bayo aka gahinja. Ngende Mahoro Samson, aha ndi mu murenge wa Mwendo, ndi mu karere ka Ruhango, ndi mu ntara ya Majyepfo. Ni mu kagari ka Kabahizi mu mudugudu w'ubukorikori ho mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Gitega. Nibwo ahagana isa sita z'amanywa zo kuri uyu wa kane inzu yaje gufatwa n'inkongi y'umuriro ngo biturutse kuri batiri ya telefoni yari icometse bikaza gutera siriko nk'uko bamwe mu baturage babonye iby'imanuka babidutangarije. Inzu ye rero bari batiri bacometse batiri ya telefoni twise rero inzu b'insinga ko zagenze ibyo cyateza impanuka. Ikihe kihe ni moto yiye ni batiri basanze ya ibatiri umwana yari yacumize kuri telefone none yari yari kwishitura yari yashyize hafi ya radiyo ubwo rero imaze gufata umuriro ihita ishya. Nkongi se ko tubonye umuriro ugurumana turabizi uko n'ibatiri ngo wacometse hafi n'umuriro wagurumanye ibintu birashya mu nzu nyine iwacu hahiye tu hatwitswe na batiri yari icometse ni umwana wari ucometse batiri nyine imbere y'uburiri. Bakomeza bagaruka ku kijyanye n'ubutabazi numva nyine impanuka ziba zitunguranye kuri nguko ubutabazi ni uku cyane cyane abaturage bahise bahagiye bahita bahuruza barazimye ariko cyane cyane bari bakenewe kugira ngo buri muntu wese abe ajya mugenzi kugira ngo umuntu agize n'ikibazo ku buryo umuturage atabara. Ubutabazi bwazigiye nyine butazira igihe inzu ziba zanahiye n'abantu babahiye abaturage nibo batabaye abaturage bahise badutabara. Shahiye nk'ibintu byumbi 600 urebye yaba uburiri yaba ibintu byose byahiye nyine gusa icyo dushimye Imana ni uko nta mwana uhiriyemo. Ni mu gihe ibyari biri muri inzu byose byahiye bigashya bigakongoka ariho banyirewe bavuga ko hakagombye kubagira igikorwa bakaba bafashwa nabo bakongera gufunda ubuzima bundi bushya. Remi Ngabo Nziza BTN TV mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Gitega. Yabereye mu kagari ka Kiyabo umudugudu wa Mudasomwa. Ku makuru ahari ni umugabo witwa Sturiani w'imyaka 40 ngira ngo n'icyenda wari usanzwe mu makimbirane n'umugore we Rusabana Anashiata w'imyaka 42 ariko amakimbirane mu by'ukuri akaba yari ashingiye ku mitungo. Urumva twe nk'inzego z'ubuyobozi iyo tumaze kwakira cyangwa se kumenya amakuru ko hari imiryango yanyu mu makimbirane bari bafitanye rero amakimbirane ashingiye ku mitungo cyane cyane aho bapfaga nyine ishyamba riri mu kagari ka Kiyabo umudugudu wa Mudasomwa. Akaba ari amakimbirane rero yari amaze n'ubundi igihe kirekire aho umugabo ntabwo yabanaga n'umugore ntabwo babanaga bari bagiye kumara hafi igihe cy'imyaka 2 umugabo abukwe n'umugore abukwe. Nyuma tubimenye tugerageza kuganiriza umuryango hanyuma birakomeza birarezista umugabo ati ngiyeho kugira ngo zicane n'umugore kuko urumva no muri uko gutandukana umugore n'ubundi yasangaga umugabo aho yari yarimukiye amuhunga. Urwo nageze bweru uri mu makimbirane bavuga ko nyine umugore ariwe wiyenza ku mugabo kenshi ndetse anamukubita inshuro nyinshi. Niyo makuru dufite nubwo tutabihagarara ijana ku ijana. Umugore yakubitaga umugabo? Bivugwa ko umugore yakubitaga umugabo hanyuma umugabo yari yaragiye yari yaramuhunze kwa yaravuye mu bweyeye cyakora sinamenya aho yari yaragiye ariko ndatekereza ko ari mu ntara y'Amajyepfo. Aragenda ubuzima n'ubundi buramukubita arongera agaruka mu murenge wa Bweyeye yari amaze nk'amezi atandatu agarutse. Ariko bikaba byaturutse kuki byaturutse ko iryo shyamba ngira ngo umugabo ejo ngo ashobora kuba hari igiti yari yatemye muri iryo shyamba bari bafitanyemo amakimbirane kuko umugore
bavuga ko ari irye umugabo nawe ko ari irye ubwo nibyo tukiri gukurikirana tumenye niba ni cyangwa ufite cyangwa cy'ubutaka ninde umugabo je atemamo igiti umugabo ati nanye ngomba gutemamo ikindi giti mu gitondo aza aje gutema ni igiti cy'uruko intarwe yaragiye kugurisha ishyamba ko amakuru avuga ko yari kumwe n'umwana w'imyaka 18 aje kumutwaza mu masaha hari masaha moya ni minota 5 saa moya gutyo hanyuma umugabo urumva yabimenye nababona amwirukanka amusanga mu ishyamba amwirukanka kwa kumwirukankaho rero umugore agwa igihumura ko nabyitaga igihumura agwa hafi neza mu marembo y'inzu umugabo yari atuyemo muri mudasoma kwa kugwa rero nibwo umugore yagize ate nibwo umugabo yagize ate yamushikuje yashoka yari afite arahimukubita ibyo witapfanye